Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi usanzwe nanone nyine mu minsi isanzwe y'icyumweru, ariko uyu munsi ni umunsi w'amateka kuri njye ndetse no kuri twe twese tuyoboye umuryango wa Hussein w'ukuri. Subscribers 500, rwari urugendo rutoroshye, ariko nanone reka dusuhuze abantu uyu munsi bose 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 turimo kwifatanya muri ibi bihe, cyane cyane umuryango wa Hussein w'ukuri, ndetse aba subscribers 500, abo ngabo binjiye umuryango w'ukuri kandi bumvishije ibyo dukora. Niyo mpamvu rero uyu munsi turi kubashimira, ariko nanone twibuka jenoside yakorewe Abatutsi, cyane cyane ko turi mu cyumweru cyo kwibuka. Uyu munsi rero nanone tudaheranywe n'amateka, twaje mu kiganiro, ikiganiro turi gukora tunaserebura ko twabonye aba members 500 bemeye kwifatanya natwe kugira ngo dusakaze ubutumwa bwiza ndetse n'ibiganiro bigenda byimakaza amahoro, nk'uko twasezeranye mbere na mbere ubwo twatangiraga iyi channel. Twatangiye iyi channel, mubyibuke neza, mujye muri bio muraza kubona amagambo ari hejuru, nta kindi uretse ko twatangiye tubabwira yuko tuzabagezaho inkuru nziza kandi zicukumbuye, zigarura amahoro, haba mu madini ndetse no muri politiki zigiye zitandukanye, ariko nanone tubaha ukuri kwiviriye hahandi kugomba kuba kwavuye, truth. Rero uyu munsi reka nze n'akabaduko, murabona ko hari icyizere kiri mu ijwi cyane. Dufite urugendo rukomeye cyane rero, turi kumwe namwe mwese mukurikira ibiganiro byacu Hussein w'ukuri. Ahangaha reka nangize ijambo rikomeye cyane, ijambo Allah subhanahu wa ta'ala yategetse abagaragu be hariho hose ku isi. Aho uzaba uri ugiye gutangira ijambo runaka, uzabanze wiragize Allah subhanahu wa ta'ala, nk'uko ngiye kwiragiza Allah ngira ni bismillahi rahmani rahim. Abavandimwe rero banjye, nshuti zanjye, abantu b'ingenzi muri uru rugendo rwanjye kabisa, uyu munsi ntabwo ari umunsi usanzwe, uyu munsi ni umunsi w'amateka kuri njye ndetse no kuri twe twese dukurikiye cyangwa se dukurikira ibiganiro bica kuri iyi channel. Kugera kuri 500 subscribers si umubare rero gusa, ahubwo ni ibimenyetso by'uko hari abantu 500 bahisemo kumva ijwi ryanjye, bahisemo kwizera ubutumwa bwanjye ndetse bahisemo kugendana nanjye muri uru rugendo. Rero mu by'ukuri hari igihe natangiye rwose ndi njyenyine, icyo gihe nta views n'imwe yari iriho, nta na like, nta n'umuntu n'umwe wari unzi, ariko mfite ikintu kimwe, inzozi. Icyo gihe nari mfite inzozi zagutse cyane, inzozi zo kuvuga ukuri, inzozi zo guhindura ubuzima bw'abantu muri rusange, kandi nari mfite nanone inzozi kubaka izina rifite agaciro nka Hussein we w'ukuri. Ariko nanone uyu munsi sindi njyenyine, uyu munsi turi kumwe n'abantu 500. Wow, turi kumwe n'abantu 500, ba bantu bafite umutima umwe, bafite intego imwe, kandi nanone tunafite icyizere kimwe. Ayaya, ndashimira buri muntu wese wakanze subscribe kabisa, coup de chapeau. Ndashimira buri wese ureba video zanjye ndetse akanazirangiza. Kuriya video ukayirangiza burya ni ibintu by'ingenzi cyane, algorithm ya YouTube yishimira cyane. Ndashimira buri wese kandi nanone usangiza abandi video zanjye, ewana ubutumwa bwanjye bukagera kuri benshi. Abo bose, ewana mwigurire akantu, indabyo zanyu ndazibahaye. Ariko none ntabwo twakwibagirwa none gushimira channel, nanone ntabwo twakwibagirwa gushimira none umuntu wese ufasha channel. Urabona nyine gusa umuntu wese ufasha channel yacu gutera imbere ni inzozi zimwe natwe gusa, mumfasha kugira icyerekezo cyiza kandi none mumfasha ejo hanjye hazaza. Hari abantu rero batekereza ko 500 ari abantu batoya cyangwa se ari abantu ari akantu gato, ariko ngiye mbona 500 nk'imbuto cyangwa se imbuto z'ishyamba rinini kabisa, ishyamba. ishyamba riri kubakwa, kuko ntago uyu munsi turi 440, ubwo turi 500, twujuje abantu 500. Rero uyu munsi ni umusingi udasanzwe, kandi pe umusingi wanjye ndawubona neza. Ni imwe mu bintu rwose uzangaragariza ko channel iri kugenda igaragara mu maso y'Abanyarwanda kandi neza cyane. Rero ariko nanone reka mbabwire ukuri kumwe gukomeye, kandi uko kuri kurakomeye pe. Ku muntu watangira ikiganiro tukaba tugiranye ahangaha, iyi ni intangiriro pe, iyi ni intangiriro. Kandi nanone intego si 500, ahubwo intego nta nubwo ari n'1000 pe, nta nubwo intego ari ukuvuga ngo wenda nzabona ngo aba sub ngo miliyoni. Intego ni uguhindura ubuzima bw'abantu benshi kandi bashoboka. Nzabaha content irimo ukuri kabisa, nzabaha content yubaka, kandi nzabaha content izatuma umuntu wese atekereza ukundi, kuko Hussein si channel gusa, kuko n'ijwi ni icyerekezo, kandi nanone ni impinduka. Ndabasezeranya ko nzahagarara cyangwa se ntazahagarara. Ndabasezeranya ko nzakomeza, nzabasezeranya ndetse nzanabasezeranya n'ibindi biri imbere byinshi mu biganiro tugenda dukora. Ibyo ni amasezerano none nzagenda mba nanjye nkabasezeranya, nubwo nanjye mba munsezeranya cyangwa se nanjye nkanabasezeranya, ariko nanjye hari ibyo mbasezeranya kandi nkaba mbishyira mu masezerano nkanabyubaha. Rero ndabasezeranya ko nanone nzakomeza ibi biganiro, ntazahagarara, kandi ndabasezeranya ko nanone ibyiza biri imbere ari byo byinshi kuruta ibyo twabonye mu maza ya mbere ndetse n'aho tugeze ubu ngubu. Rero niba warabonye video yanjye bwa mbere uyu munsi, ndakwinginze kanda subscribe, kanda subscribe, kandi sangiza abandi, ujye uhereza abantu ibiganiro dukora, kandi uba umwe mu bagize uru rugendo, kuko ejo tuzareba inyuma tuvuza cyangwa se tuvuge tuti twatangiranye cyangwa se twahereye kuri 500. Wowe utarakanda subscribe, uhera kuri 500. Ubutaha tuzavuga ati twaheranye kuri 500, none tugeze kure cyane. Aho kure cyane rero ubwo muzaba muhabona, kubera ko uyu munsi bucyana ayandi. Murakoze cyane, ndabakunda, kandi uru rugendo turukomezanye amahoro, kandi ni ku gipfunsi kabisa, hazaba hameze neza cyane, kandi dukomeze kwibuka twiyubaka. Bizimana Hussein kuri Hussein Ukuri, ni ibintu bigendanye cyane. Rero uyu munsi ikiganiro cyacu reka tugisoreze ahangaha, cyangwa se twanzikire ahangaha nk'uko Umunyarwanda abivuga. Shalom, om shanti.